Ariko guys, njyewe hari ibintu ujya nibaza umunsi kundi, nkibaza si ubundi aba banyarwanda cyangwa se aba artist nyarwanda birangira bite? Reba nk'uyu muhanzi ngo ni Marani Manzi. Uyu ni umuhanzi wakunze kuba yakora indirimbo cyangwa se wakoze indirimbo ikaba hit and mega hit, igakundwa ahantu hose, igakundwa ahantu henshi cyane, ndetse akaba ariyo ndirimbo yiwe ya mbere navuga ngo yari igize na miliyoni aho navuga ngo zisaga muri 2. Ariko uyu muhanzi tukaba tutakimubona. Ariko sha, ariko narababwiye ni iyi mihanda niyo izanyemo ibintu by'imbwa, nawe ikwereka ibintu by'imbwa. Uyu ni umuhanzi witwa Marani Manzi wakoze indirimbo n'uyu nguyu ikaza kuba yaba virusi mu bantu. Ariko se sha, ubarihe, ubarihe koko, ubari hehe? Narababwiye ni guys, iyi mihanda iracyaruza, iracyarura. Aba banyarwanda bakwereka ko bagukunze umunsi wa mbere. Aho mbyibuka neza ko indirimbo yaje kuba yakora nyuma y'iyo ngiyo yaje kuba yagira nimba ari 100,000. Ibaze, imagine, kugira ngo ikore indirimbo nk'iyo ngiyo n'uyu ibe virusi igere miliyoni nta, ariko nyuma ize kuba wakora indirimbo yindi ubundi ikaza kuba yagira nk'100,100 yonyine. Icyo kikwereka yuko n'iby'imbwa aba bantu bo ni abantu baguharara umunsi umwe, undi munsi bagahita bakubwira ati: "Reka sha, ibyo nta birimo, ibyo byo ni iby'imbwa." Rero navuga ni uyu ni umuhanzi wakunze kuba yakundwa cyane n'igitsina gore ku nyuma y'uko yari akoze indirimbo navuga ngo nziza cyane. Ariko ubu se ari ko ntamuheruka, akaba hashize hafi imyaka igera nko muri 3 nta ndirimbo yiwe numva. Ubu ngubu se sha, tuzakomeza tubyine n'uyu nguyu gusa? Gira ugaruke sha, gira ugaruke uve muri ibyo by'imbwa, gira ugaruke, gira ugaruke. Abanyarwanda bakeneye kunyura kukumva, nubwo benda abakwimye amatwi imbere, ariko benda ubu ngubwo abafite icyizere ko wenda nyuma ya n'uyu nguyu iyo wakora yindi ubu ngubu benda bayumva. Wowe tamo ubundi to dropping online, tuguye komeza twiyumvire we DJ Sky Mc Move iti ya Pablo Papito Pachino Makodon Tigiri Pistol. Guys, duhuze mu zindi update. Mwe habi nari mbivuze.